twige kubaho. Bavandimwe, ubu buzima turimo nubwo butubana bugufi hano ku isi bumeze nk'urugendo rurerure rurimo amahurizo menshi, akenshi atugora kuyabonera ibisubizo. Umuntu wese ushyira mu gaciro agomba iteka gutekereza uko ejo azamera, atari nawe gusa, ari na sosiyete arimo. Nyamara ababiri bicaye bakajya inama bagana icyiza, Imana irabasanga. Umuntu utazi kwibaza impamvu ariho, niwe ushobora no kugera aho akora bidakorwa. Twige kubaho, isi tuyita ku bwiza. Ikiganiro Twige kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12:30 za mu gitondo no ku wa kabiri saa 3:30 zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda. Turabasuhuje inshuti za Radio Maria Rwanda. Yezu Kristu akuzwe. Turabifuriza amahoro ya Kristu. Ubasuhuza rero ni Vincent de Paul Ntabanganya Imana, nkaba ngira ngo twongere tubahe ikaze mu kiganiro cyacu Twige kubaho. Turabaramukije rero aho muri hirya no hino, iburasirazuba, iburengerazuba, abari mu majyepfo no mu majyaruguru, n'abandi mudukurikiye muri hirya no hino ku isi, mwumva uru rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda maze mugakurikira Radio Maria Rwanda, kugira ngo mukomeze kurushaho kugendana n'Imana mwifashishwemo na gahunda nziza ibagezaho za buri gihe. Twinjiye rero mu kiganiro cyacu Twige kubaho, aho tugiye gukomeza kuganira na Padiri Kayisabe Vedaste adufasha gukomeza gutekereza ku muryango. Twari twatandukanye rero tukiri kuri iyi ngingo. Ubu ngubu Padiri Kayisabe Vedaste mu gutangira ikiganiro cy'uyu munsi akaba agiye kudufasha kubona uruhare rw'urugo ubwarwo mu kubaka no mu kurinda umuryango. Twagiye tubona ko wugarijwe n'ibibazo byinshi kandi binagaragara, ariko ngo igisubizo cya mbere cy'ibanze kikaba giherereye mu rugo nyirizina. Uruhare runini jyewe numva ruri mu rugo, kuko mu rugo niho ibicika bicikira. Uko abantu babanye mu rugo, uko umugabo abanye n'umugore, uko abo babyeyi babanye n'abana, uko abashakanye bakira ibyo bahura nabyo, ntekereza yuko ibyo ngibyo bifite aho bihagaze. Leta ikoze ibyayo neza byaba ari amahirwe, na kiriziya igakora ibyayo neza bijyanye n'umuryango, bya komisiyo, abandi mu rwego rwo kubaka no gushyiraho amategeko arengera umuryango no kugira uburyo bikurikiranwa. Ibyo ngibyo bibaye byaba ari amahirwe, ariko iyo biramutse bitabaye, nibura mu rugo bakaba bafite navuga intangiriro nziza mu rugo. Mu rugo niho hari kiriziya y'ibanze, niho hari niho hari leta y'ibanze. Ni mu rugo, ni mu rugo, kuko mu rugo niho hari byose. Mu rugo burya umuntu uzi gutunganya iby'urugo abashobora no gushyiraho za minisiteri zose mu rugo rwe. Akaba hari ushinzwe guhaha, uwo ngubu akaba ari nka hari ushinzwe finanse, akaba yashyiraho ushinzwe wenda kubaha gahunda igihe batangirira cyangwa se n'ibizakorwa nk'ejo. Ushinzwe isuku, ushinzwe kureba uko imirima imeze, akaba ari nka nk'ubuhinzi, ushinzwe iki, ushinzwe. Ariko kubera ko ari bake wenda mu muryango ntibakibyara benshi, mu rugo wahasangamo biriya byose usanga muri guverinoma. Wabisangamo, haba hariho uzi gucana televiziyo yo mayifite, abandi batabizi. Ubu ngo aba ari nka ushinzwe ayisiti, haba hariho ushinzwe kumenya uko babanye n'abaturanyi cyangwa se no hanze. Ikintu cyose uba wakibona ku rugero rw'umuryango. Kandi izo mpano ahantu hari abantu barenze babiri ziba zihari. Ntubona uko ibihugu bihangana bikareba nabi, ni nako n'abaturanyi barebana nabi. Iyo babanye neza bari mahire. Ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga akenshi mu rugo. Mu rugo iyo bimeze neza, ibindi bishobora gukorwa mu rugero rwabyo. Ariko ukaba wavuga uti ejo hazaza ni heza kubera yuko mu rugo bimeze neza. Iyo numva urwego rukomeye ari urwego rwo mu rugo, umugabo, umugore n'abana. Ukivuga ibyo mu rugo, hari ababyeyi bafite ikibazo cy'imikoreshereze
ya televiziyo n'amatelefone mu bana, ugasanga rwose bamwe bagaragaza ko basa naho babaganje kuri icyo kintu batazi aho bazagitangirira. Mwabagira ihe nama? Ariko bifite ubireba ubundi, bifite ubundi ababyeyi si bo bayiguze se? Hanyuma se iyo bavuze bati turashyiraho gahunda ya televiziyo ikindi gihe n'igihe cyo kuganira, ninde wabirengaho? Ahubwo hari n'igihe ababyeyi usanga bareguye ku nshingano zabo, ukabona ko abana barusha imbaraga. Umwana yananiye aba ashaka kureba televiziyo, kugeza kunanira arakunanira, waramubyaye niba akunaniye ni ukuvuga ko waramuretse arakunanira. Umwana ntananira umubyeyi wabishyizemo imbaraga, ahubwo umubyeyi umwana aramucacura akamushukaje akajya gute akagera akamureka. Uramureka uyu munsi, umureke ejo, ku mwaka wa kabiri ntuzaba ukimushoboye kuko uzaba wabimumenyereje. Ntekereza yuko nta mubyeyi wavuga ngo umwana yarananiye. Yakunanira iyo wabijenjetsemo ukajya worohera ibintu bimwe na bimwe kandi ubona bidakwiye, ukasa n'ureze bajeyi, ugasa n'ushaka kumujyana kumwerekeza mu byoroshye. Kandi burya umuntu ntarerwa n'ibyoroshye gusa, umwana uramukabukira iyo bibaye ngombwa. Ikitemewe ubungubu ni ukumukubita umunyafu kuko yakurega bakabana bigufungira, ariko igitsure kigomba kubaho. Umwana agomba kubona ibyo udakunda akabona n'ibyo ukunda. Ariko iyo abona ibyo akora byose wishima kugira ngo utavaho umubabaza, akura nyine yari bajeyi. Kandi mu Kinyarwanda nyine bajeyi ni bajeyi, nta kivamo. Ugarutse ku gitsure na kanyafu, ubwo mpita ntekereza niba igitsure kitarimo akanyafu twari twagera kuri urwo rwego rw'imyumvire n'imitekerereze ishobora gufasha umuntu kumva igitsure kitarimo akanyafu. Muri uyu mugabane turiho twari twagera kuri ubwo bushobozi? Sinashyikira umunyafu kuko umunyafu ntumenya aho ugarukira. Kuko burya kenshi umubyeyi ajya gukubita umunyafu yarakaye, kandi uburakari ntibugira aho bugarukira. Akanyafu rero ubundi ntacyo gatwaye ubwako, ariko iyo ugiye guhata umwana akenshi uburakari kandi uburakari ushobora gukora ibyo utateganyaga. Niyo mpamvu ari byiza kumuha igitsure akakibona. Ntabwo abareze neza ari abakubiswe, abarezwe neza ni ababwiwe, kandi akabona ko bimubwiye abikomeyeho. Ubu burakari n'ubundi buza umuntu yabonye ikintu kibi ku wundi, cyane cyane umubyeyi ubonye ikosa riri ku mwana. Ubu burakari nubwo butazana n'akanyafu, aho ntibushobora kuzana ijambo ribi rishobora kuzica umwana kurusha umunyafu? Uburakari nabwo bugira aho bugarukira nyine. Iyo urakajwe nuko hajemo ikibi, ntabwo ubwo burakari bwakuzanamo ikibi gikosora ikibi, bwaba atari uburakari, yaba ari ingeso mbi. Ubundi umuntu arakazwa nuko habuzemo ikintu cyiza. Icyo gihe rero mu kuvuga ushyiramo igitsure ugarura ku cyiza, ntabwo ari igitsure kiba nyamwongera bibi, ahubwo ni nyamukosora bibi. Ahubwo abantu bakagana ku cyiza muri icyo gitsure. Hariho uburakari bw'ingeso, ariko uburakari kubera yuko hariho amakosa yabaye ntabwo buvurwa no gukora andi makosa. Niba umwana yagize nabi ugasanga yatukanye, ntabwo ubwo burakari n'icyo gitsure bizakuzana uje nawe gutukana, kugira ngo umuntu aje kumva oya. Uramubwira ukamubwira ku ijwi wumva nyine rimugarura. Nabyo niba hariho umuntu ugira uburakari akabugira atukana, akabugira avuga ibidahwitse, uwo nawe ukosa umurezi. Kuko ngira ngo niho haturukaga ibintu byo kuvuga ngo mama yaramvumye,
kubera ko yabuze imbaraga wenda zo kumukubita akanyafu, amubwira ijambo riturutse ibwonko rizanye n'uburakari, ubwo burakari akabumuvunderezaho rwose kurusha uko wenda ari kumukubita ikinyafu akarira akihanagura. Ijambo ry'igitsure ntabwo ari ijambo ritukana, si ijambo rivumana, si ijambo rya rite nirikubwira ati dore aho ugana ni ahangaha, usa n'ushaka kuzajya ahangaha kandi bizakugiraho ingaruka, dore uko ukwiye kwitwara, dore icyo wari ukwiye gukora ukaba utagikuze, dore uko abandi bameze wowe utameze, cahangaha niba utahaciye turacukubita. Umubyeyi wawe rero hano ahita akubwira ati ndakureba nkabona uzaba iki n'iki. Ye, ibyo si bibi, ibyo si bibi, kuko abakubwiye inzira urimo akakwereka n'ububi bwayo, ariko ntaba gututse icyo gihe, ntaba gututse byo biraruta kuza uko ufite uburakari ugafata ikintu cyo gukubita ni bibi. Ubu namwigisha nawe kuzajya akora atyo. Byari ngombwa ko dutinda kuri ibi bintu kuko ababyeyi muri iki gihe bakeneye n'amahugurwa nk'ayo, kuko iyo bakubwiye bati ndumukubita akanyafu bizakugiraho ingaruka, arwana ashaka ikindi nyine cyasimbura akanyafu kandi kugira ngo nawe yumve yimazeyo. Hakenewe ko abantu bigishwa za nzego mwavugaga buri rwego mu ruhande rwarwo aho bahurira bakigishwa bakaganira ku bijyanye n'uburere bw'abana, ibitekerezo ku bijyanye n'uburere bw'abana, kuko ni no kungurana ibitekerezo kuri ejo hazaza. Tuzi ko inkomoko y'umuryango ari Imana, ariko muri iki gihe abantu bashobora kuba basigaye bumva umuryango ugarukira ku bantu gusa, kuri bo gusa ubwabo, dukurikije uko icyitwa imitekerereze mishya igenda ibigaragaza, aho umuryango usigaye ufite ibisobanuro byinshi kandi bibusanya. Ibyanditswe bya bivuga iki ku muryango? Nyiraguhera mu gitabo cy'intangiriro batubwira yuko Imana mu kurema yaremye ibintu byose kubw'imperuka irema umuntu, hanyuma ibarema ari umugabo n'umugore, ibaha inshingano zo kubyara no kororoka. Aho bacumuriye ibabwira yuko bazabone batunze bibishya kuya, kuko niyo nzira yo gushobora no gusohoka mu ngaruka zo kuba baremeye igishuko bagakora ibinyuranyije n'ibyo Imana yari yabategetse. Umuryango rero ukomeza mu isezerano rya kera wagiye ugaragara nk'umuryango w'Imana. Mbere na mbere umuryango ni umuryango w'Imana kuko niho ukomoka. Hanyuma abakurambere mu kwemera bagiye batwereka uburyo bahaga umugisha n'abana babo, bagiraga ishema ryo kugira abana bazima, ariko tukajya tubona n'abana bagiye badashoboka kandi ababyeyi babo bo bari bashobotse, ahari kubera kutabona umwanya wo kubitaho cyane bakagenda batakara, ariko abenshi ukabona yuko baharaniraga kurera abana, ndetse bajyaga banavuga yuko buri mwana wa Isiraheli yagomba kumenya amateka y'umuryango wa Isiraheli. Bya bindi bavuga yuko ahanditse ngo shema Isiraheli, tega amatwi Isiraheli, niko umubyeyi wese yabwiraga umwana we, yamubwira tega amatwi wumve dore aho dukomoka, dore ibyo Imana yadukoreye, dore kugeza ubu ngubu ibyo ukwiye gukora, dore kugeza ubu ngubu uko ukwiye kubaha Uhoraho. Bakatwereka rero imiryango uko yagiye ikurikirana, bakatwereka imiryango yagize yabaye indahemuka ku isezerano ry'Imana, bakatwereka uburyo Imana yagiye ibibuka. Biraza rero bikagera umuryango Yohani Batista avukamo wa Zakariya, twereka yuko ari abantu babyaye mu zabukuru, ariko bigaragaza yuko Imana yabaye indahemuka, kandi ko ubaye indahemuka ku Mana imukorera ibintu bitangaje.
tukabona n'umuryango rero wa Yozefu, Mariya na Yesu, urugero rw'imiryango. Ukabona yuko bari bafite umurimo batunze, ukabona yuko bamenye kwihangana mu bibagora, ukabona yuko bari babanye mu ituze, mu rukundo, kandi bagakomeza kuba indahemuka ku Mana, ku buryo bakoraga iby'imiryango yubaha Imana yakoraga icyo gihe mu bushobozi buke bari bafite. Imana ritubwira yuko umuryango ari umugabo, umugore n'abana. N'intumwa Pawulo atubwira uko abantu bakwiye kubana neza mu rugo, ibaruwa yandikiye Abanyefezi, kubana neza mu rugo, akabwira umugabo yuko abagabo bakwiye gukunda abagore babo, akabwira abagore ko bakwiye kumvira abagabo babo, akabwira abana ko bakwiye kumvira ababyeyi babo, ko bakwiye kwitwara neza. Ukumva yuko mu byanditswe bitagatifu ntabwo ibyo bavuga bitandukanye nibyo twahoze tuvuga byo kugira umuco mwiza mu rugo, kugira imyitwarire myiza, kugira umuco mwiza hagati y'abashakanye no hagati y'abashakanye n'abana babo. Bo bagiraga n'amazina y'imiryango. Kugira rero umwana udashobotse byabaga ari igisebo ku muryango, no kugira urugo rudashobotse byabaga ari ibyago. Ubu ngubu abantu bafite ibitekerezo bishyashya bigenda byaduka byo kurema ubundi buryo bw'umuryango butandukanye n'uko Imana yateganyije umuryango, ndetse n'abitwa ko ari abahanga bagiye batekereza bakagenda babigoreka bavuga bati umuryango, ibintu byitwa umuryango ni ibintu biri aho ngaho abantu batekereje, si Imana yabishyizeho. Ugasanga rero abantu bavuga bati abantu bahuje ibitsina bashobora kubana, ubwo bakumva ko byabaye umuryango. Iyi mitekerereze ntabwo ishobora kubangamira ibyo mwavugaga. Ibyo mu byanditswe bitagatifu byo ni n'amarorerwa ahubwo na mahana. Uko iyo bavuga nka Sodoma na Gomora bavuga yuko Imana yaje kurimbura Sodoma na Gomora kubera ibyo bibazo nyine by'imico mibi yari yaradutse, aho abantu bashakanaga cyangwa se ukabona abantu bameze nk'aho bavuguruza ku muryango ari umugabo n'umugore. Iyo wavuze yuko ari Sodoma na Gomora nyine nibyo uhita wumva, kuko nibyo byanavugwaga. Hanyuma no mu Isezerano Rishya nabyo babivuga nabi cyane, kuko nka Pawulo Mutagatifu mu ibaruwa yandikiye Abanyaroma we rwose arerura akababwira yuko ari ibintu by'urukozasoni. Umutwe wa mbere ibaruwa yandikiwe Abanyaroma umurongo wa 26 umutwe wa mbere niho avuga ati nicyo cyatumye Imana ibagabiza ingeso z'urukozasoni, ati dore abagore babo bateshejwe gukoresha imibiri yabo ibihuje na kamere, abagabo nabo aho kugana ubwo n'umutwe umurongo wa 27, abagabo nabo aho kugana umugore uko kamere ishaka, ubwa bagurumiranirana irari bagurumanirana. Niko byanditse. Umugabo agakorana n'undi biterasoni, bityo bikururira ingaruka mbi ikwiranye n'ubuyobe bwabo. We arabivuga nyine ko ari nk'ubuyobe. Ngo byongeye kandi ku murongo wa 28, nk'uko banze kumenya Imana, Imana yabagabije ubwenge bwabo bucuramye ngo bakore ibidakorwa. Ibyo ngibyo umuryango wanze kumenya Imana ugana bene aho ngaho. Isi turimo n'ahantu bigenda bikomoka, akenshi bikomoka mu miryango idashaka kumenya Imana, ivuga yuko ntacyo bimaze kumenya Imana, ivuga yuko ari ibintu byahimbwe n'abantu. Uko abantu bagenda bajya kure y'Imana niko bagenda barushaho kujya mu mwijima. Imana ni urumuri, kure y'Imana ni mu mwijima, kandi bene ibyo ni ibikorwa by'umwijima. Ntekereza rero ko umuryango muzima ari umuryango wegamye kumenya Imana, hanyuma byose bakabivoma ku Mana no ku ijambo ryayo.
abasomye iby'amateka ya Sodoma n'icyo yazize, iyo bitegereje ibiriho kuri ubu ngubu, bashobora gushyiraho ubuhanuzi bwabo nabo bakavuga bati tuzamera nko muri Sodoma na Gomora. Aha ngaha mubabwira iki? Ngira ngo nibigera aho ubwo burenganzira butangwa, bugatangwa hose, bugatangwa muri sosiyete zose, tuzaba tutari kure ya Sodoma na Gomora. Natwe ngira ngo Imana izaducishaho akanyafu, kuko nta ndangagaciro ziri muri ibyo ngibyo, nta nubwo kamere ya muntu yahindutse. Niba hari icyahindutse, hahindutse imyitwarire ikomoka mu buryo abantu bimitse ibintu kuruta kwimika Imana no kwimika umubano mwiza mu bantu. Murakoze. Kuki Imana yashatse ko habaho umuryango? Ku byashobokaga mu bubasha bwayo, yashoboraga kuba yarema umuntu ku giti cye nk'uko umuhinzi ndetse ko n'igishyimbo atekira kiribaruka, ariko nk'uko umuhinzi ashobora gutera igishyimbo hariya akongera agatera ikindi hariya, hatagombye kubaho icyo kintu cy'umuryango. Mubona ari iyihe mpamvu yatumye Imana ihitamo ko, nubwo tutamenya neza rwose imitekerereze y'Imana kuko iraturenze, ariko se nk'umuntu atekereje yavuga ko Imana kuki yahisemo ko abantu babaho gutyo mu muryango, ko habaho umuryango? Burya abantu baragoye, niyo ihitamo ubundi buryo nabwo abantu bari kuvuga kuki yahisemo ibi ngibi. Reka rero twakire ibyo yahisemo, kuko guhitamo kwayo niko kwiza nabwo kubereye. Hanyuma ikindi ni uko buriya hariho nk'iyobera ryo gushyingirwa abantu badashyikira, cyangwa se kubera wenda aho tugarukira mu mibonere no mu mitekerereze, buriya umugabo n'umugore ni ikintu kimwe, ni nako isakaramentu rivuga ribagira ikintu kimwe. Uravuga uti wajya umuntu afata umuntu akajya hariya akajya yibaruka atagombye gushaka umugore, cyangwa umugore ngo ashake umugabo, ariko n'ubundi ni ikintu kimwe. Umugabo n'umugore ni ikintu kimwe. Imana yabashatse kuba umuntu umwe, akaba ari bo babyara. Imana yabishatse. Mise nibuka ko umugore atavuye no hanze y'umugabo, yavuye mu rubavu. Niko ibyanditswe bitagatifu bitubwira. Uko yabishatse rero niko yashatse yuko ikomereza umurimo wo kurema abantu binyuze umugabo n'umugore babaye umwe. Nuko yabihisemo. Ugiye kubijambura ku buryo bwa siyanse ntacyo wageraho, kuko iby'Imana ntabwo ari siyanse ibivuga, iby'Imana n'Imana ubwayo ibivuga. Kandi iyo uyiretse ikaba Imana, wowe ubwawe wumva ibyiza byabyo utagombye kujya kubyiga no mu ishuri. Abafite imiryango myiza ntabwo ari abafite impamyabumenyi z'ikirenga, ahubwo nabashyira mu gaciro ibyo bazi ku bintu bakabimenya, n'ibyo bazi ku bantu bakabimenya, hanyuma bakareka iby'Imana nayo ikabibabwira ibicishije byaba ku bantu cyangwa ikabicisha no kuri bo ubwabo. Ntekereza rero yuko umubano wacu n'Imana ni umubano wo guca bugufi, ukayisenga buri gitondo na buri kigoroba, hanyuma byinshi ikabikwibwirira cyangwa se ikabinyuza no mu nzira zayo ukarushaho kubimenya. Ndagira ngo tugaruke no kwiyoboka Imana muri iki gihe. Ubona ko abantu basa naho barishyize mu majwi. Iyobokamana rifite uruhe ruhari ku buzima bw'umuryango, ko bamwe mu batuye isi bagenda baryitarura. Bamwe bati ni abazungu babizanye, wagera muri abo bazungu nabo ugasanga bagenda bayishyira ku ruhande. Ubundi iyobokamana rifite irihe jambo cyangwa se uwuhe mwanya mu muryango mu rwego rwo kubaka? Ngira ngo iyo umuntu yibagiwe aho akomoka, aho aturuka, wenda yamenya aho ariho agana. Ariko burya kugira ngo umenye aho ujya ugomba kumenya aho ugeze, bivuga yuko bigusaba kuba uzi icyerekezo uturutsemo nibura.
hari ubwo umuntu ashobora kugenda akavuga ati sinzi aho ngeze. Iyo utazi aho ugeze biba bivuga yuko utazi n'aho uturutse, cyangwa se niba uzi aho uturutse uba ushobora kugenekereza ukavuga uti ngeze aha kandi ngana aha. Abantu rero bakwiye kumenya ko bakomoka ku Mana kandi ko ariyo baganaho. Hano icyo bahakora kuri iyi si bari mu butumwa, kuri iyi si Imana yabahaye ubutumwa dusanga mu gitabo cy'intangiriro. Yabahaye isi ibasaba kuyitunganya, hanyuma ibaha ibyangombwa byose byo kuba kuri iyi si, hanyuma igihe cyabo cyarangira bagakomereza mu ijuru hamwe n'Imana. Ibyo rero ni byiza kubimenya, bituma iyobokamana rigira impamvu ya kubana n'Imana ukomokaho, ukabana n'Imana kandi uzasubiraho. Mbese nk'uko Yezu yabigenje, Yezu yaje ava mu ijuru, yabyawe na Bikira Mariya ariko ni umwana w'Imana, wabyawe na Bikira Mariya avuye mu ijuru. Natwe dushobora kuvuga kuri ubwo buryo ko turi abana b'Imana, ko twabyawe ubushake bw'Imana tutaravuka, ari tuzi niyo yashatse yuko tubaho nk'ibiremwa. Aho dutandukanye na Yezu, we n'Imana yarabyawe ntiyaremwe, twebwe twararemwe, twararemwe turemerwa mu nda z'ababyeyi bacu, hanyuma igihe nikigera tuzarangiza urugendo rwacu hano ku isi dusubire kuwaturemye. Iryo hame nigira ngo rwose murisubiremo, kuko hari aho bigera abantu bikaba yarabyawe ntiyaremwe. Kuko we yari asanzwe ariho, ariko abyarwa na Bikira Mariya kugira ngo yigire umuntu. Nukuvuga ko yari asanzwe ariho, ntabwo yaremwe. Umwana mbere ya byose yari asanzwe ariho, ni nako Imana Data yari isanzwe imubyaye. Yari isanzwe imubyaye, ntabwo yamuremye, ahubwo yigize umuntu ku bwa Roho Mutagatifu, abyarwa na Bikira Mariya, mu nda ya Bikira Mariya. Twebwe ntabwo twahozeho, twebwe twaratangiye, twararimo. Aho rero niho dutandukaniye na Yezu. Ariko yabiduhayemo urugero, Yezu nawe yabyawe na Bikira Mariya akomoka ku Mana imubyaye, hanyuma abana nayo mu buzima bwe. Urabona yuko mu mavanjiri dufite bagera cyakubwira uko yahoraga yibeta akagenda agasenga, akavugana na se, muri byose yabanye na se. Natwe mu buzima bwacu hano ku isi dukwiye kujya tubana n'Imana dukomokaho, ukibeta ukavugana nayo, ukibeta ugasenga, ukavuga ibisingizo biyirata. Ubwo buzima nibwo yobokamana by'ukuri. Hanyuma rero dufite n'inzira twagiye duhabwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo yatubwiye ati nijye nzira, ukuri n'ubugingo, nta ugera kuri Data atanciyeho. We yigereragayo, ariko twe tumunyura, tukanyura no kubabaye abadahemuka, babaye abatagatifu mbere yacu, tugaca ku mubyeyi Bikira Mariya, kugira ngo ibyo dukora mu ntege nke zacu z'abantu bisukurwe n'abaturushije kandi bakaba ari imbere y'Imana. Abashaka kujora icyo rero cyo kunyura kuri Yezu, umuntu akanyura kuri Bikira Mariya, bitwaza hahandi igihe isaha ya cyenda yageraga umwenda wari ukingirije ahatagatifu rwose ugatabuka, abantu bagahita bavuga ngo dusigaye twigererayo ngo wa mwenda waratabutse. Ibyo ngibyo ni ukubyumva neza. Umwenda ni nko kuvuga yuko umuntu yari kure akaba ari hafi, ntashobora kubura uko agera ku Mana, ariko kandi ntibimuvana yuko ari umuntu ufite aho agarukira ubumenyi bw'iby'Imana, kandi ukiri mu mubiri umubereye inzitizi cyamuzitira, kitamufasha neza neza kubona Imana ukwiri, ugereranije na Yezu umwana w'Imana, ugereranije n'abadutanze Bikira Mariya umubyeyi w'Imana, ukagereranya n'abatagatifu batandukanye batacyambaye uyu mubiri ubabereye nk'inzitizi. Abantu ntibakarabitinde, ushaka guhakana ntajya abura impamvu yo guhakana cyangwa se
vuga bidafasha Sekibi amuhana n'ingingo zikomeza, ariko kumva ari ingingo z'isi n'iby'iyi si, ntabwo ari ingingo z'iby'ijuru. Nshuti za Radio Maria Rwanda, mwabanye natwe muri iki kiganiro Twige Kubaho, icyo uyu munsi nanga tugisubikiye. Ubutaha Padiri Kayisabe Vedaste azakomeza adufasha gutekereza ku muryango n'ubundi, kuko tukiri muri iyi ngingo, aho azatangira adufasha kureba ibyiza by'urugo cyangwa se umuryango wimitse iyobokamana. Mwari kumwe nanjye Vincent de Paul Ntabanganyimana, naho ubutaha kandi mukomeze munyurwe na gahunda radio yanyu Radio Maria Rwanda ikomeje kubategurira. Icyo cyari ikiganiro Twige Kubaho kuri Radio Maria Rwanda. Ikiganiro Twige Kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12 n'igice za mu gitondo, no kuwa kabiri saa 3 n'igice zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda. Mukeneye kuduha ibitekerezo cyangwa se mubaza ibibazo bijyanye n'ingingo tuba twaganiriyeho muri iki kiganiro, mwatwandikira kuri email yacu Twige Kubaho @yahoo.fr. Twige Kubaho.